Turatsindagiye. Aramutse. Zirimo turakora iki hano mu gikoni? Indabo nshaka nabizanye, nibagiwe gato. Ukaratsindagiye. Uri umukozi mwiza cyane. Murakoze, mabuja. Karatsindagiye. Hari igihe umuntu aba ashaka umuntu aganiriza kandi yizeye. Ushatse kuvuga iki, mabuja? Ese nkubaze, Nta kibazo. ejo turi inyuma y'urugo, turi hariya mu gikari, ibyo twaganiraga warabyumvishije? Usibye ko numvise nyine ko mufitanye ikibazo na boss, ariko iby'imigambi mufite byo ntazi. By'imigambi? Oya, nta by'imigambi, ariko hari n'ikintu wumvishije wambwira, nta kibazo. Ntabwo nagira nabi umuntu umbwiza ukuri. Oya, ikindi kintu nigeze numva. Okay. Nibyo, ibibazo by'abashakanye ntabwo bireba umukozi, uretse ko utari n'umukozi gusa, uri n'umwizerwa mu rugo, sibyo? Murakoze, mabuja.